Alléluia. Mire neza bene data. Twongeye gushima umwami Yesu ukomeje kubana natwe muri ibyigisho ahabwa icyubahiro. Mureke twicishe bugufi mu mitima dushima Imana. Data wera Mana ikomeye, muze uhabwe icyubahiro kuko ari we nyiricyubahiro. Duciye bugufi mu mutima kugira ngo ushyirwe hejuru, kandi twongeye kugaruka imbere y'amaso yawe dushaka kumva icyo ushaka kutubwira. Maze twigishe kandi natwe uduhe ubwenge, uduhe amatwi yumva, ni ukuri turinde kumva ngo tubure kumvira, ahubwo uduhe kumva kandi twumvire ibyo tubwira. Satani n'abadayimoni baracyari mu isi, baratsinzwe, ariko bahora bashaka kugendera ubujiji bw'abantu, bakomeza bakaturindagiza, ariko nk'uko batsinze, uduhe gusobanukirwa ko batsinzwe, bitume tuva muri uwo mwijima badushyiramo, tugendere mu mucyo w'itangaza. Reka byose ushaka, izina rya Yesu. Amen. Muri uyu mugoroba tugiye kwiga icyigisho kindi gikomereza ku byo twamaze kureba. Icy'uno mugoroba kiravuga ku bijyanye n'icyo Imana ishaka ko dukora. Mu by'ukuri impamvu iki cyigisho cyaje uyu munsi mu gitondo, nigeze kumva nkunda gukurikirana inyigisho nyinshi ahantu hatandukanye, ariko si n'ubwa mbere nari mbyumvise. Mva umuntu arihandagaje avuze yuko Imana yamuhombeje kugira ngo ayikorere, Imana yamuteje igihombo. Hari abo mujya mwumva ko bavuga ko Imana yabateje uburwayi, Imana yabiciye abantu, Imana yabagiriye nabi ku buryo bukomeye cyane ngo kugira ngo bayikorere, cyangwa kuko banze kuyikorera. Mu by'ukuri ukumva ni ikintu nk'uko dutangira twabivuze, ni ikintu giteye agahinda kumva ko Imana Data wa twese hatavuyemo n'umwe, Imana itarobanura ku butoni, ishobora kuguteza akaga kugira ngo ukunde uyikorere. Ntabwo nzi icyo waba ugiye kuyikorera, niba utarashoboye kuyikorera ufite ibintu, sinumva icyo wayikorera nta kintu na kimwe ufite, usigaye uri umunyamaganya gusa, usigaye uri umuntu wihebye, wirirwa wiganyira uvuga ko nta natanu ufite, ntabwo bishoboka. Ariko nyine ni uko nguko izo nyigisho zirahari zivuga yuko Imana yaguhombya kugira ngo uyikorere. Kwibaza ni cyo kibazo rero turimo kwibaza ngo Imana ashaka ko tuyikorera iki mu by'ukuri. Turebe mu itangiriro, iyo turebye mu itangiriro igice cya mbere, murongo wa 26 kugeza ku wa 30, tugeze kuhasoma, ntidushaka ntabwo twongera kuhasoma, abafite Bibiliya bajye kuhareba. Avuga uko Imana yaremye umuntu, Adamu na Eva, ibaha umugisha, irangije ibabwira yuko babaye abatware, bagomba gutwara ibiri mu isi byose, ibyo Imana yari imaze kurema. Kandi Imana yaremye mu minsi itandatu, umuntu niba waremwe ku munsi nyine bwa nyuma kwa gatandatu, Imana irangije imugira umutware w'ibyo byose yari imaze kurema. Kandi Imana uko yaremaga aravuga ngo Imana ibona ko ari byiza, Imana ibona ko ari byiza burira buracya, Imana ibona ko ari byiza burira buracya. Bya bintu byiza byose Imana yari imaze kurema yarabifashe bishyira mu biganza by'umuntu, imuha ubutware bwo kubitwara. Kubitwara ntabwo ari ukubijyana, ntabwo ari ukubigira ibye, ahubwo ni ukuba umutware wabyo, ni ukuba umuyobozi wabyo, ni ukuba mbese Imana yari yaduhaye isumbwe mu bintu byose Imana yaremye, tugomba kubibungabunga. Yego, tugomba gukomeza nimvuga gukomeza gutuma bikomeza kuba byiza, kuko twabonye ko Imana yari yaturemye mu ishusho ryayo kugira ngo dukomeze tuyigaragaze ku isi.
mu yandi magambo ni Imana yari yashakaga yuko igaragara no ku isi kandi ikagaragara mu byaremwe binyuze mu muntu. Umuntu agombaga rero kubungabunga iby'Imana yaremye ku rwego Imana yashakaga ko nyine bikomeza bikajya muri uwo murongo wo gukomeza bikaba byiza. Ariko ntabwo byatinze urumva ako kazi Imana yari yaduhaye ntabwo twakamananye iminsi mu by'ukuri nubwo bitasobanura ngo ni igihe kingana gute, ariko ntabwo ari igihe kinini cyane hari niko nibaza. Ntabwo biri bisobanura, ariko igihe cyarageze Satani araza. Satani aje aza mu ishusho y'inzoka, nacyo twaragisomye icyo gice mu itangiriro mu gice cya kabiri, mu gice cya gatatu. Nubwo ngo Satani yaraje ageze ku isi araza abeshya umuntu. Satani yaravuye mu ijuru yikuyeyo akuweyo n'ingeso mbi yo kutanyurwa n'uko Imana yamugize, kuko hari aho bavuga ko ngo yari umumarayika yari umukuru w'abaririmbyi, yari umukire ukomeye cyane, ariko ntiyanyurwa nabyo, ahubwo ngo ashaka kuba kuba Imana. Ntabwo ari ukuba nk'Imana, ahubwo yashatse kuba Imana, yashatse kurwanira umwanya wa Yesu. Yumva ko yakagombye kuba bareshya rwose, hari aho babivuga muri Ezekiyeli ndibaza. Ni ukuvuga ngo Satana icyo kintu kimujya mu mutima, icyo kintu kimwinjira mu mutima yahise atandukana n'ijuru, kuko ntabwo bishoboka. Ubu ubwe yikuye mu ijuru nyine aza mu isi. Ageze mu isi araza nanone abwira umuntu wa wundi Imana yari yaremye, ariko imuha byose, imubuza ikintu kimwe gusa: kutazegera, kutazakora, kutazarya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, kuko Imana yari yamubwiye ngo umunsi wakiriyeho uzapfa. Ari byo bishushanya gutandukanywa n'Imana mu by'ukuri, kuko iyo Imana ivuze urupfu ntabwo ivuze ibi ngibi tuvuga, kuko ibyo twita urupfu Yesu yaraje abyita ibitotsi, kandi nibyo koko ni ibitotsi, kuko tuzabibona. Reka no kubijyamo, ni ukuvuga ngo urupfu ni ugutandukana n'Imana burundu by'iteka ryose, ukaba ntacyo gihuriyeho n'Imana, ukaba wabaye umuntu wigenga, wabaye ikigenge ku Mana. Mu yandi magambo, nta kintu na kimwe kiba kikiguhuza n'Imana. Na Adamu na Eva rero Satani ageze mu isi yarabagushije, nawe aza muri ya sura n'ubundi arababwira ngo umunsi mwariye kuri kino giti muzaba Imana. Nabo rero ntibanyurwa n'uko Imana yabagize, kuko Imana yari umva Satani yari umutware mu ijuru, n'umumarayika ukomeye mu ijuru, umuntu niwe wari umutware mu isi. Satani ageze mu isi araza, uwo muntu ntiyabona ko iby'Imana yamuhaye bihagije, ashaka kuba Imana. Gushaka kuba Imana ni isoko y'ubugingo, ni ukuvuga ngo uba witandukanije nawe mu by'ukuri, kuko ntabwo bishoboka ko mwaba Imana icyarimwe. Ntabwo Imana ni umuremyi, wowe ukaba ikiremwa, ntabwo byashobokaga. Rero wa muntu nawe wa mwuka winjiye muri Satani akirukanwa mu ijuru, niwe winjiye mu muntu, umuntu arongera arya kuri cya giti nyine yabujijwe, atangira urugendo rwo kwizizira, cyangwa se urugendo rwo gutangira kwiremera ibicocero. Icyo cyigisho twarakibonye, uwaba ataracyumvise yasubira mu byigisho byarangiye yabyumva. Ni ukuvuga ngo umuntu atangira urugendo rwo kwirwariza, atangira urugendo rwo kwirebaho akabona yambaye ubusa, yakwirebaho akabona yambaye ubusa, kubera ko ubwiza bw'Imana bwari bwamuvuyeho, arangije yiremera ibicocero. Ariko dushima Imana yuko igihe Imana yatungukaga wa muntu ntabwo yigeze aha amahamwe ngo avuge ko yambaye, kuko ubwiza bw'Imana bwaratungutse, n'ubundi abona yambaye ubusa ariruka nka ajya kwihisha. Ni ukuvuga ngo Satani rero
ntabwo mu by'ukuri yaje ngo afate umuntu mpiri cyangwa yigarurire umuntu, ahubwo yaraje afata umuntu amufatana na bya bindi byose, na bwa butware bwose. Araza bwa butware bwose yari yahawe abari we ubufata umuntu ahinduka, nawe ahubwo nawe ajya mu mbata za Satani, ahinduka acishwa. Iki ngiki nkivuge, ntabwo kuba kamere yo gukora icyaha ntabwo ari umuntu ubihitamo rwose, ntabwo ari umuntu ubihitamo, ahubwo ni ikintu kiri ni Satani nyine yaraje aradupfukamisha. Mu yandi magambo, yaraje aradupfukamisha, nta kintu na kimwe ushobora gukora atari we uguhaye amategeko. Ni ukuvuga ngo nta bubasha, nta bushobozi bwo kwikura muri ako kaga umuntu afite, kuko ubutware bwose bwari bwaragiye mu biganza bya Satani. Ariko hari inkuru nziza tubona yuko mbere yuko twabonye ko mbere yuko Adamu na Eva basohoka mu murima wa Edeni, Imana yabaremeye, yababwiye ibintu, yabakoreye ibintu bibiri bikomeye. Yarabanjije ibwira inzoka ngo mu rubyaro rw'uno mugore urubyaro rw'uno mugore ruzakumena umutwe, ruzakujanjagura umutwe. Twabibonye mu ijambo ry'Igifaransa ngo écraser, mu Kinyarwanda baravuze ngo ruzagukomeretsa umutwe, ariko twabonye ko mu Gifaransa bavuga kumena, kujanjagura umutwe wa Satani. Urwo rubyaro rwavugwa ni Kristo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Imana ntabwo yababwiye ngo nimusohoke mu murima wa Edeni nk'uko Satani yari yavuye mu ijuru, na Adamu na Eva bagombaga kuva mu murima wa Edeni, mu ngobyi ya Edeni aho bari bashyizwe. Ariko ntabwo umuntu we yigeze ava mu murima wa Edeni nk'uko Satani yavuye mu ijuru, kuko yavuyeyo afite iryo sezerano ry'uko igihe kizagera agacungurwa. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Imana ntabwo yatumye asohokana bya bicocero, ahubwo bya bicocero yari yiremeye mu bibaya by'imitini, ahubwo Imana yamuremeye imyambaro mu ruhu. Tubona yuko n'ubundi urwo ruhu rutabonetse hatavuye amaraso. Ayo maraso yashushanyaga igitambo cya Kristo. Nuvuga ngo Adamu na Eva cyangwa twese inyoko muntu turi muri bo, turi muri Adamu, ko twese niho dukomoka, ababyemera gutyo, ni ukuvuga ngo twasohotse twamaze guhabwa isezerano yuko tuzacungura. Ariko kugeza aho ngaho n'ubundi twari tugitwarwa na Satani, twari tukirindagira mu mwijima wa Satani. Noneho rero iyo dukomeje, igihe cyarageze Yesu avukira mu isi. Ibyo igihe cyarageze Yesu avukira mu isi, reka turebe aho babivuga. Muri Yohana igice cya mbere mu butumwa bwiza cyangwa se mu ivanjili ya Yohana igice cya mbere, ngo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana ahinduka umuntu. Hariho umuntu reka sinshaka kubisoma byose. Ku murongo wa 15 bavuga ngo cyangwa ku murongo wa 10 na ku murongo wa 10 ngo yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Ibyo yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ni ukuba ntabwo ari ukwitwa, abamwemeye ariko abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Twibukiranye ko urubuga duhuriraho twarwise abana b'Imana, ngo jambo yabaye umuntu abana natwe. Tubona ubwiza bwe gusa ubusa n'ubw'umwana w'ikinege wuzuye ubuntu n'ukuri.
Yohana ahamije iby'uwo avuga yeruye ati uwo ni we navuze nti azaza hanyuma ni we unduta kuko yahozeho ntarabaho kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese abangana iki twese ni ubuntu bukurikira ubundi kuko amategeko yatanzwe na Mose ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo yende ibi ngibi by'amategeko n'ubuntu tuzabyiga nyuma ariko nukuvuga ngo mu yandi magambo Yesu ataraza hari amategeko yatwaraga abantu ariko n'ubundi twari tukiri muri bwa butware bwa Satani amategeko yari ahari idini ryari rihari kuko ryatangiye cya gihe nyine umuntu atangira kugira ibyo yiremera kugira ngo hari agerageze guhisha ubwambure bwe nubwo Imana yatungutse akajya kwihisha ni ukuvuga ngo ntibigaragara inyuma ariko mu imbere ya David nta cyari kirimo mu yandi magambo rero Yesu igihe cyarageze avukira mu isi Imana yigira umuntu yego Imana yigira umuntu isa natwe ariko ifite umugambi wo kuducungura gukuraho icyo kibazo twari twahuye nacyo yaraje rero nihuse iratubohoza imaze kutubohoza ariko ntiyatuzana twenyine ahubwo itubohozanya n'ibyo twari twatakaje byose aribwo bwa butware ndetse twabonye ibiruseho ibyo twari dufite mbere nibaza ko twabonye ibiruseho kuko ntabwo twabonye byandi twari dusanganywe gusa ahubwo nima Yesu yagiye arongera duhuza n'ijuru turongera tubumwe iyo turebye muri Matayo muri Matayo 28 umurongo wa 11 kugeza ku wa 15 tubona ukuntu Yesu yazutse abanyedini babihakanye bacuza umugambi simusiga inkuru bakimomo ko Yesu atigeze azuka ahubwo ngo intumwa ze zaje zikamwiba zikamutwara idini ryakomeje kwigisha iyo nyigisho baravuga ngo iyo nkuru bakimomo mu Bayuda kugeza na bugingo n'ubu ni ukuvuga ngo idini ryakomeje uwo murongo rikomeza kwibera mu butware bwa Satani bakomeza kwigisha Yesu abamwemera bakomeje kwigisha Yesu ariko Yesu utarigeze azuka ariko nitugenda tukareba amagambo ari muri Matayo igice cya 28 murongo wa 16 kugeza kwa 20 28 16 kugeza kwa 20 16 kugeza kwa 20 ego 16 kugeza kuri kwa 20 haravuga ngo nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse bamubonye baramupfukamira ariko bamwe barashidikanya nuko Yesu arabegera avugana nabo ati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi mwumve rero noneho icyo wumva bwa butware yabugaruye noneho afite ubutware mu ijuru afite n'ubutware mu isi nuko mugende niyo mpamvu navuze ngo twahawe ibirenze ibyo twari dufite mbere twari dufite ubutware mu isi gusa ariko noneho Yesu aje ubwo mu ijuru arabusanganywe n'ubwo mu isi Satani yarigabije bwose arabugaruza arangira atubwira ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa nishaka ngarukira ahangaha cyangwa se mubatize mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi Yesu atanze isezerano avuze yuko icya mbere ubutware bwose ubwo mu ijuru n'ubwo mu isi biri mu biganza bye arangije aratubwira ngo tugende yabibwiye abantu bose tugende mu mahanga yose
duhindura abantu abigishwa. Twabonye mu cyigisho cya mbere ko Yesu yatubwiye ngo ntuzemere kwitwa rabbi cyangwa umwigisha, kuko umwigisha ari umwe, ari Imana. Ni ukuvuga ngo abantu inshingano dufite cyangwa se umurimo dufite bijyanye n'icyigisho cy'uyu munsi ni uguhindura abantu bose abigishwa b'Imana cyangwa se ba Kristo, kuko ni umwe. Noneho tukababwira kwitondera ibyo Kristo yatubwiye. Nibyo bintu bibiri, ni ukubahindura abigishwa bakigishwa n'Imana. Ntabwo tugiye kubigisha, abenshi bahindutse abigisha, ntabwo ari byo. Twarangiza tukababwira kwitondera ibyo Yesu yatubwiye. Bibiliya yuzuyemo byinshi Yesu yagiye avuga. Hari icyo twabonye atubwira ngo mu cyigisho cy'ejo, atubwira ngo mwirinde umusemburo w'abanditsi n'abafarisayo. Twarakibonye icyo ngicyo, tubona ko umusemburo wabo ari inyigisho zabo. Tugomba kwirinda inyigisho zabo. Inyigisho zabo ni izihe rero? Inyigisho zabo ni za zindi tumaze kubona ku murongo wa 11 kugeza kwa 15. Bagende bavuga yuko mu by'ukuri inyigisho zabo ntabwo nubwo batatobora ngo babyerure, ariko iyo ubirebye neza usanga bavuga Yesu utarazutse. Nta nuvuga ngo niyo nyigisho yatubujije twebwe tugenda tuvuga Yesu wazutse, mu gihe abanditsi n'abafarisayo n'abasadukayo, abanyedini mu yandi magambo, bo bagenda bigisha mu by'ukuri Yesu utarazutse. Yesu nyine uwo nguwo uhindura abantu bakene kugira ngo bakoreshe. Birababaje, biteye n'agahinda. Twihute. Turebe isomo rya nyuma riri burangirizeho uyu munsi, riri muri Yohani igice cya 7 guhera ku murongo wa 14, ngo Yesu ajye i Yerusalemu mu minsi mikuru y'ingando. Iminsi mikuru igeze hagati, Yesu azamuka ajya mu rusengero arigisha. Abayuda baratangara bati, uyu yakuye hehe ubu bwenge ko atigishijwe? Nuko abo bazi yuko bafite ubwenge bwo kwigisha ni abigishijwe nabo. Nyamara Bibiliya ivuga ko nyine abantu tugomba kwigishwa n'Imana. Ntabwo tugomba kwigishwa n'abantu, tugomba kwigishwa n'Imana. Ku murongo wa 13 Yesu arabasubiza ati, ibyo nigisha si ibyanjye. Icyo ni icya mbere. Ibyo nigisha si ibyanjye, ahubwo ni ibyo yantumye. Aha ngaha Yesu yabivugaga nk'umuntu uri mu ishusho y'umuntu nyine. Ni ibyo yantumye. Umuntu nashaka gukora ibyo ikunda, uyu murongo tumve neza, umuntu nashaka gukora ibyo ikunda azamenya ibyo nigisha ko byavuye ku Mana, cyangwa yuko mbivuga ku bwanjye. Ni Yesu wivuga. Uvuga ibye ubwe aba yishakiye icyubahiro. Ariko ushakira iyamutumye icyubahiro, uwo niwe w'ukuri. Gukiranirwa ntikuri muri we. Ni ukuvuga ngo uvuga ibyo kwihesha icyubahiro ku giti cye, babandi za nyigisho nyine twumva ukumva ko umuntu arimo kuvuga ngo jyewe nagize gutya, nagize gutya, nagize gutya, nagize gutya, muze murebe. Oya, ni ukuvuga ngo uwo nguwo mu by'ukuri ntabwo gukiranirwa kuri muri we. Mu gihe ukora ibyo ngibyo, uvuga ibye ubwe aba yishakira icyubahiro, ariko ushakira iyamutumye icyubahiro watumwe n'Imana Dabora, uwo ni we w'ukuri. Gukiranirwa ntikuri muri we. Ku murongo wa 19 babaza ngo, mbese Mose ntiyabahaye amategeko? Ariko muri mwe ntawuyumvira. Babandi bavuga amategeko rwose, ubwo ngubwo sinzi niba ubu ngubu basigaye bayumvira. Ariko Yesu aha ngaha yarabibahamije, hariho akadomo, yarababwiye ngo ariko muri mwe ntawuyumvira.
nibyo ahita abaza ngo murashakira iki kunyica murongo wa 22 uravuga ngo abantu baramusubiza bati ufite dayimoni ninde ushaka kukwica Yesu arabasubiza ati nakoze umurimo umwe namwe mwese murawutangarira Mose yabahaye umuhango wo gukeba icyakora ntiwakomotse kuri Mose ahubwo wakomotse kuri basogokuruza banyu nuvuga ngo uwo muhango wo gukeba wari umuhango nyine uturuka hirya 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 cyane imbere na mbere ya Mose ngo ndetse mukeba abantu no ku isabato aha abangabo baruhukaga ku isabato ndetse bakabikubitira abandi ariko ku bijyanye n'imihango n'iyo miziririzo bakabikora ku isabato bakebaga ngo barakebaga bagakeba no ku isabato ndetse mukeba abantu no ku isabato ubwo umuntu mu by'ukuri abashinje yuko amategeko yabananiye ubwo umuntu akebwa ku isabato ngo amategeko ya Mose atazirurwa none kuki mundakarira ko nakijije umubiri w'umuntu wose ku isabato nuvuga ngo idini ryo aho riva rikajya nyine ryihambira kuri ibyo bintu by'amategeko by'imigenzo ibyo bintu inshuro nyinshi ndetse bikaba ari ibintu bijyanye no kwishakira icyubahiro ariko ukora icyo Imana ishaka cyangwa icyo uwamutumye ashaka ari we Mana Yesu hano niwe wivugaga niwe w'ukuri gukiranirwa ntikuri muri we rero okay dukomeza hasi ngubwo umuntu akebwa ku isabato ngo amategeko ya Mose atazirurwa none kuki mundakarira kuko nakijije umubiri w'umuntu wose ku isabato nuko yari yakijije umuntu ku isabato nyine induru ziba nyinshi intonganya ziba nyinshi ngo mwe guca imanza kubigaragara gusa ahubwo muca imanza z'ukuri nuvuga ngo abantu batatumwe n'Imana uzasanga baca imanza bashingiye kubigaragara kubera ko kanaka atameze gutya kubera ko kanaka tudahuza ibingibi usange ntago muri umubiri umwe mu by'ukuri mu gihe itorero rya Kristo buri muntu wese ni urugingo rwa mugenzi we kandi buri muntu wese afitiye akamaro mugenzi we nta kuba ushobora kuba ufite intege nyinshi kurusha undi ntabwo bivuze yuko uri umuntu w'igitangaza kumuruta kujya ahubwo umukuru ni Kristo kuko Kristo ni umutwe w'itorero ejo twabonye ko ari n'urufatiro rw'itorero twabonye ko byose Kristo ni byose ku itorero Kristo arahagije ku itorero ku buryo avuga ngo nubwo amarembo y'ikuzimu yahaguruka ntacyo yaritwara uvuga rero umurimo dufite mu by'ukuri hariho imirimo myinshi cyane ariko umurimo w'ingenzi duhamagarirwa ni ukwamamaza cyangwa se ni uguhindura abantu abigishwa ba Kristo ni uguhindura abantu abigishwa kandi tukabahindura ntabwo tuzabahinduza amagambo n'amagambo aho byashoboka ariko cyane cyane imirimo imibereho kano kuvuga imirimo ngo be abantu bataba confused nuvuga ngo imibereho yacu ya buri munsi aho tuba aho dutuye ibyo tubamo bya buri munsi ntabwo bitubuza kujya niba uri umucuruzi ujye mu gucuruza niba uri umunyeshuri ujye kwiga niba uri umukozi wa leta ujye gukoramo aho ukora hose ibyo ubamo byose bibemo wibuka amagambo abantu baza kwihana kwa Yohana kuri Yorodani baje ngo dukore iki ahabwira ngo buri wese n'ibyo akora mugende munyurwe n'ibyo nubwira ngo ukiranuka mu byo ukora ibyo urimo bari byo ukiranukamo nta muntu uzaza ntabwo umurimo w'Imana kukubwira ngo niba wacuruzaga ngo reka gucuruza ngo ujye muri ibi n'ibi hoya ujye kwirirwa uvuga hoya aho hantu ucuruza reba niba
mu by'ukuri ukiranuka muri ibyo bintu. Niba uri umukozi wa leta bimeze bita akazi kawe ugatunganya ute, mbese ntabwo uhutaza abantu, mbese ntabwo urya ruswa, mbese ntabwo ntabwo ukoresha icyene wabo, ntukoresha igitugu, nta muntu uhutaza abanyantege nkeya, ntabwo ego. Niba uri umucamanza uca imanza zitabera, niba ugomba no hari turi mu minsi y'intwari, kwizihiza umunsi w'intwari mu Rwanda, ntabwo birarenga twawijeje ejo. Ni ukuvuga ngo mu Kinyarwanda umuntu bita intwari hari iki? Abantu bose bashobora kuba intwari, kugenda ukagera ku cyiciro cyitwa kuba inyangamugayo. Bibiliya haranivuga ngo bavuga ku banyabyaha, bavuga ngo uretse no kubikora ngo bashimwe n'ababikora. Niba hari ibintu bitagenda, niba hari umuntu ushobora kuba arengana ubizi neza ukicecekera, ntabwo niba ruswa ziribwa nawe ukazirya cyangwa ukabirebera, niba abantu birirwa biba leta ukabirebera, niba abakene batabona ibyo bakwiriye kuba babona bafite uburenganzira ukabigiramo uruhare cyangwa ukabirebera, rwose iyo ni imirimo yo kwa Satani. Iyo ni imirimo yo kwa Satani. Niba hari abantu ukwiriye kubufasha, bafasha. Ejo twarabibonye. Niba hari abantu ukwiriye kubufasha, bafasha mu bushobozi ufite. Ariko umenye ko inshingano ya mbere ufite ari uguhindura abantu abigishwa ba Kristo. Ni ukugenda ubwira abantu ngo nimuze nka Natanayeli ngo nimuze murebe Kristo wamenye, bitari ukugenda ubwira abantu ngo nimureke ibi. Hoya, hamagara abantu bose uko bari baze Yesu niwe uzamenya uko abigenzereza. We yaravuze ngo mwese abarushya n'abaremerewe nimuze musange mbaruhure. Nanjye muri nimugoroba ndahamagara umuntu wese urushye uremerewe nasange Kristo ashobora kumuruhura. Bya bindi byakunaniye, bya bindi wasengeye bikanga, bya bindi wagiye mu misozi bikanga, bya bindi wagiye mu butayu bikanga, bya bindi wagerageje imyaka n'imyaniko bikaba byaranze, ukaba wumva mu mutima wiciraho iteka, no, haracyari ibyiringiro. Ngwino kuri Kristo arakuruhura. Imana ibahe umugisha, tuzasubira ejo. Data wa twese, tugushimiye ineza yawe n'imbabazi zawe bitarondoreka n'ubundi bibanye natwe muri iki cyigisho. Komeza usobanurira imitima yacu kugira ngo tumenye neza icyo dushakaho. Baravuze ngo nibareke urukungu n'amasaka bikurane, abantu batereka tujye gusarura, ariko uvuga ko ari wowe wenyine uzamenya uko bibigenza ku munsi wa nyuma. Turinde gucirana imanza, turinde kutihanganirana, uduhe kubana neza nk'uko wabyifuje, uduhe komatana nawe, uduhe kumenya neza, dusobanukirwe ko dufite akamaro, tutari abantu babuze akamaro, ahubwo buri muntu wese ari urugingo rwa mugenzi we, bityo bitume tutitesha agaciro. Hari abamaze kwiheba kubera ko amadini yababwiye yuko ntacyo bamaze, ntacyo bashoboye, kuba barananiwe ibi cyangwa badashobora gukora ibi n'ibi, ariko muri wowe buri muntu wese afite agaciro kandi buri wese afite akamaro, kuko Kristo mu bo yaje gucungura nawe arimo, ntabwo yamukuyemo. Reka rero abo bantu bose bihebye, abo bantu bose bashyizwe hanze n'idini, abo bantu bose idini rimereye nabi, abo bantu bose imyumvire y'idini igenda ipfobya ibereka ko nta kintu bamaze, reka abo bantu bose bagaruke kuri wowe, wowe uruhura, ubaruhure kandi ubagirire neza, tubere umucyo n'ubundi, ukomeze utubere itangaza, kandi natwe uduhe kugenda tuzi neza yuko turi abana b'Imana, two kugenda uko twishakiye, ahubwo tugende nk'abana b'Imana koko mu byo dukora byose, mu izina rya Yesu, amena.